Ndashimye bene data, ndashimye Imana yongeye kutumwa nyukana ijambo ry'Imana. Umunsi twasomye muri Yesaya 29 kugera kuri 43, soma muri Yakobo igice cya mbere, ni amagambo menshi kandi ni amagambo meza y'umugisha. Amagambo nifuje kubasangiza ni amagambo aboneka muri Yakobo igice cya mbere, umurongo wa kabiri. Bamwemeye ni data, mwemere ko ari ibyishimo kose ni ngombwa, gituma n'ibagerageza bitari bimwe. Mumenye yuko kugerageza wo kwizera kwanyu gutera kwihangana, ngo ariko mureke kwihangana gusuzuma umurimo wawe kumubone gutungana rwose mushyitse mutabuzeho na gato. Imana ishimwe cyane. Ahangaha ijambo ry'Imana riri kutubwira ngo kugeragezwa ngo ni iby'igiciro cyinshi, kugeragezwa n'umugisha. Imana itugire neza cyane, ngo tumenye ko ari iby'ibyishimo ngo rwose nitukubwa gituma n'ibitugerageza. Gukunga kugerageza ari kwacu, kugeragezwa kwacu ariko gutuma twihangana, ngo kandi ngo kwihangana kugomba gukora umurimo wako. Imana itugire neza cyane, ngo kugira ngo kwihangana kumaze gukora umurimo wako, ngo nubwo tubona gutungana rwose utabuzeho na gato. Imana idufashe cyane. Umurongo wa gatanu uvuga ngo ariko niba hariho umuntu muri mwe uzi ubwenge, usaba Imana iha bose, iti Imana itishama kandi izabuhabwa. Imana idufashe cyane. Hari ikigero umuntu akumva ari ikintu abuze, ariko ijambo ry'Imana yavuze ngo umuntu yumva ubuze ubwenge ngo abisabe Imana irabutanga. Imana idufashe cyane. Cyangwa uyu munsi none natwe twese tugasaba aho tubuze ubwenge mu buryo bumwe cyangwa ubundi, gusa Imana ikatwuza ubwenge. Imana idufashe cyane. Irindi jambo ryamfashije ni umurongo wa cyenda uravuga ngo mwene data, ngo yishime umukene yishimire yuko afite isumbwe, ngo naho umutunzi yishimire yuko acishijwe bugufi, kuko azashiraho nk'uburabyo bw'ibyatsi. Imana itugire neza cyane. Iri jambo ry'Imana yo kutugira inama yo kunyurwa. Umuntu wese ukeneye ngo yumve ko afite isumbwe, yumve ko ari uwaruta, yumve ko ari Imana imukuye naho imugejeje, ngo kandi ngo n'umukire nawe ngo yumve ko aciye bugufi. Imana idufashe cyane. Ibi nabyo biri mu bwenge. Iri jambo ry'Imana tubwira yuko umuntu asabye Imana yawe, Imana imudufashe cyane. Cyangwa uyu munsi none isi ntidutware, nitubona ibyiza ngo twumve ko tugeze ku rwego rwo kwishyira hejuru, cyangwa se ngo tubone dukene tugere ku rwego twumva twihebye dushaka kwigirira nabi cyangwa kutukisha Imana. Ahubwo mu cyiciro cyose turimo dukenye, twumve ko dufite isumbwe, dukize ntaho, twumve yuko ducishijwe bugufi. Imana idufashe cyane. Irindi jambo ryo kuri 12 abanga umuhahirwa, umuntu yihanganiye imugerageza ko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo by'Imana yasaranyije abamukunda. Imana ifashe cyane. Ijambo ry'Imana riri kutubwira ngo hahirwa. Ibibazo bizaza ari byinshi, ingorane zizaza ari nyinshi, ibigeragezo bizahoraho, ariko ijambo ry'Imana rivuze ngo hahirwa uwihanganiye imugerageza. Ni ukuvuga ngo hari n'abatihanganiye bagerageza, ariko ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo abo bihanganiye bagerageza ngo barahirwa. Imana itugire neza cyane. Cyangwa uyu munsi none nawe nanjye tukihanganiye ibitugerageza, ibitugerageza ni byinshi kandi birahari, ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo hirwa uwihanganiye imugerageza, kuko namara kwemerwa ngo azahabwa ikamba ry'ubugingo ry'Imana yasezeranyije abayikunda. Imana idufashe cyane. Imana idushoboze kugira ngo dukore ibyo ishaka. Imana idufashe cyane. Kuri 15 avuga nuko iryo rari riratwita, reka byari ibyaha, ibyaha nabyo maze gukora reka byari urupfu. Imana idufashe. Ijambo ry'Imana ratubwiye ngo irari rirakura rikabyara icyaha, icyaha cyakora kikabyara urupfu. Icyo mbifuriza nanjye nifuriza bene data nuko ibyo dukora byose ubuzima bwacu bwa buri munsi twirinde ibyaha. Imana idufashe cyane. Tugaca bugufi, tukanezeza Imana, tukaba icyiciro cyose cyangwa n'ubuzima tukaba turimo tukanezeza Imana. Kora ibyo ushaka, kuko ijambo ry'Imana n'ubuzima. Ijambo ry'Imana ni itara rimurikira ibirenge byacu. Imana itugire neza cyane. Icyamuye Musa none mu buzima bwacu bwa buri munsi, mu byo dukora bitandukanye, Imana ikadushoboza kugira ngo dukore ibyo ishaka, tugende uko ishaka. Imana itugirire neza cyane. Ikindi, irindi jambo numva nshaka ko dusangira ni ijambo riri kuri 19 haravuga ngo nuko rero bene data bakundwa,
umuntu wese yihutire kumva ariko atinde kuva kandi atinde kurakara kuburakari bw'abantu badasoza ibyo gukiranuka kw'Imana. Imana idufashe cyane. Mu yandi magambo, iri jambo ry'Imana muri rusange atubwira ukuntu dukwiye kwifata nk'abakristo by'ukuri, atari uko twamenya Imana gusa, ahubwo ubuzima bwa nyuma yo kumenya Imana ngo twihutire kumva ariko dutinde kuvuga, katurinde dutinde kurakara. Imana idufashe nabyo twakishoboza, ariko mwe n'imbaraga z'umwuka turabishobora. Icyo numva nabasaba nangira isabira ni uko iminsi yose twahora tunyuze Imana, twahora dukora igishaka, twahora tugendera mu nzira zayo, tukayisaba kugira ngo tuyobore inzira zikwiriye. Imana idufashe cyane. Shalom, shalom.